reka mbasuhuze amakuru cyanjye ariko meze neza cyane ariko mbere yo kugenda mbere kumereka hano turi abantu baba bitembera muri mujyi turimo mutoya ubu ni muri ya mijyi bita ngo turistike no imijyi abakerarugendo basura bakaza kwirebera neza ariko ubushize tugeze kutembera mu mujyi wa no ntago gace kitwa Rushmore nigeze kuhabereka ahandi haba yakubwira abaperezida ba Amerika ndetse tujya no kuri Crazy Horse hamwe hari ku musozi bubatse umutwe w'indwanyi ikomeye cyane yo mu bwoko bw'abahinde ariko b'abanyamerika bo bita abamerindiye cyangwa se Native Americans. Uyu munsi rero ndi mu gace kitwa Medora. Medora ni agace kaba muri North Dakota. Ubu turi noneho muri North Dakota, ubushize twari turi muri South Dakota. Kugira ngo mbe aho bitandukaniye, ubushize twari muri South Dakota, ubu turi muri North Dakota. Ubu muri North cyangwa se muri Dakota y'Amajyaruguru ndi mu kagi gato kitwa Medora. Medora ni umujyi turistike, ni umujyi usurwa na ba mukerarugendo cyangwa wabonye abantu bari gutembera ku mashefu ari nk'uko mukanya bikubwiye. Bariya rero nibo nabo baba baje gutembera muri uyu mujyi kugira ngo barebe byinshi bitandukanye abantu baza baje kureba. Ni akagi gatoya cyane nko mu Rwanda bakagereranya nk'uko bavuga mu Gasarenda cyangwa se abantu bageze kuri we. Ndabivuze hari abantu turi kumwe turaza gutembera baraseka cyangwa se nk'uko bavuga agace nko mu katwumve kuri base kwa Nyirangarama. Kwa Nyirangarama wabisobanura neza kwa Nyirangarama ariko no kuri base hari n'ahandi hantu urenze mu mujyi wa Musanze ugenda ukomeza ugenda za Gisenyi hari akandi gasantire bakita gute mbega ni ahantu nonga nako rero ntakishwe tuba mu mudugudu ariko baba baragiye ibyari nyamabwira ngo hari ibintu tugomba kwigira ngo tuvuga muri bino bihugu ariko ugasanga kugira ngo kandi barabigize ni utugi dutoya rero ariko abantu abazungu kintu nabakuriye bafite ukuntu bafata ibintu bakabigira binini bakabyamamaza bagashyiramo ibintu bitandukanye bigatuma abantu babishyura ibi ni ibintu mbaye nshaka tuba tuganira cyangwa se ahantu hatandukanye mba natwembereye baca tunatsigiye ku giti cyanjye mba ndimo ndiga nko mu myaka iri imbere niza kuba mu Rwanda cyangwa se ningaruka nzavuge nti ibi bintu nshobora kubijyana iwacu ibi bintu nshobora bano bantu bakora gutya tukaba twabikoresha. Uyu mutira wa Medora nkakubwiye muri North Dakota ni ibirometero bike uvuye mu mujyi witwa Dickinson cyangwa se umujyi munini wundi nzu uri hafi witwa Bismarck ari nawo murwa mukuru wa North Dakota. Akaba rero habamo ibintu biri turistike bitandukanye ni ukuvuga baragiye bakira nk'amazu afite ukuntu yubatse sinzi nimba umuntu uri kumwe muri afashe kuri kamera kamakuza twubatse nk'iyi ni Western Eat Books Artwork and Music rero ukuntu kubatse kubakishijwe imbaho dufite ukuntu kubatse reba hariya ruguru hariyo amasitowa ushobora kuguramo imyenda cyangwa se ibintu by'urwibutso uzajya wibukiraho uko wasuye hano hantu hanyuma hano inyuma yanjye sinzi nimba mubo murahareba reka wenda arabagarura ku buhanga bw'ibyuma hano niho natuye hariya urabona uriya musozi nyine baba barahisemo ahantu bubaka bafite ukuntu naho hasa ya bahitamo ahantu bubaka bakurikije ukuntu ameze kugira ngo uriya musozi umeze ukuntu ari byiza no kugira ngo ugutegereje biri aha ngaha buriya ni umusozi ugiye ugakomeza kuri kino gice ugiye gutya ugakomeza kuri kino gice hano inyuma ikindi rero reba nka giriya hoteli niba bashobora kuyikurura uri ukuntu imeze rero akuru kameze ni akantu gasekeje sinzi niba washobora kukabona ukuntu kubatse ngaho nawe ndebera hoteli baba barubatse ariko hirya yaho kariya gahoteli nawe hariho ibintu by'ibikinisho by'abana nibaza n'ahantu abana bakinira yesi noneho rero ibyo byose ukabireba hariya nkweretse hari inyuma hari inyuma buriya harimo na parike ni parike bayita Theodore Roosevelt National Park. Theodore Roosevelt, abize amateka muri muzi Theodore Roosevelt National Park irimo hano inyuma ni ukuvuga winjira kuri mpande ukomeje gutya niho ugenda ukinjiramo ukagura itike ugahita winjiramo muri parike ni parike nasiyonali yitiriwe Roosevelt haba harimo inyamaswa zo muri Amerika y'Amajyaruguru nyine murabizi bimwe babyita za buffalo na bulls habamo n'ubundi bunyamaswa butandukanye ariko ntutegeze kuzabona intare nk'iyi Kigali cyangwa za giraffe cyangwa za elefa ibintu nk'ibyo ikindi ni uko urabona nk'ibi bya ama ice cream ndimo ndarya ice cream ariko nuko ndi kumwe n'abana banjye nagiye kubagura ice cream abwira ngo dadi ugomba kurya ice cream ubundi ntabwo byari ibintu byanjye ariko ndumva iryoshye ubanza ubutaha nzajya mba kwiba nanjye nkigurira yes so urumva nayo amasitowa nababwiye rero abacuruza nk'ama ice cream ku byo ntuzana n'abana abana babura ibyo barya hariya ni uko ikindi hari icyo bita music theater cyangwa tukabyita
umuntu abyukara kuri twa zitaga ibintu by'amate bijya kumera nka maopera cyangwa amateatre cyangwa iby'amateatre abantu bazise cyatwe dufite idutare cyangwa bazari nayo mu Rwanda gusa kige nta ndayibona imeze nka cyatwe dufite kuko mu Rwanda bakunda gukora kuri cyatwe culture francorwa nayo nahandi hantu hakura abantu benshi aba hari ama performance ama spectacle atandukanye mu byukuri nabyo biri mu byatuzanye nabyo tugomba kujyamo n'abana bakajya kuri izo spectacle ahantu yubatse rero n'ahantu mu musozi niko kwaje muri mo Kigali mo hagati muri mo Kigali ugahita ucamo centre ya spectacle kurya abantu baza kuhasura no kuhabyinira no kwakorera ama spectacle nibintu cyo kirandaza kuhabereka ari twagira gutarira aho ndahabereka rero kuno ameze n'ahantu ari amazing kubyo kubatse n'ibiki akaba rero uyu mujyi wa Medora icyo gitangaje kuri aka kagi rero cyase uyu mujyi wa Medora umujyi wa Medora ara chimina wabi ibiye ujana muri kuko ukandika mu Medora bakareka ko hari abaturage 112 nuko cyo kwatura nanye naba meyatu nazi yamamaza cyangwa akaba niba bamwitaga abara niba bamwituki nanye napfa mbaye mu nyapolitike nkayobora uyu mugi uzabana 112 ni wabayobora nuko ari gena ari na class niga nko kwa Kadafi muri secondaire class ya cyaje gato abanyeshuri 200 ga imaji class iyo yinjira kuri abaturage batuye mu mugi kandi ukabona mu mugi munini si cyane nyine nko gasare ndagukora ayo gasanga tebo turaje bakarako muri make rero ikintu ndaka kubira abantu bamenya kuranga gace ka Medora uko kashinzwe n'umugabo Morris yewe wahashinze uyu rero Morris even the Morris niwe washinze ahitira izina Medora yaryitiriye umugore we yitwaga Medora arangije avuga ati mada iri zina uyu mugira kwitirirwa bahita bahita rero umu Medora bivuze ku mugore w'uwo mugabo witwa De Morris bavuga ko yashinze uno mugi bitewe n'imihanda ya gari ya moshi ca hano ni hano hirya gica ashaka ngo ahakire centre ya hano yagomba kujya atunganyiriza inyama izo nyama yagomba kujya ageze kuzicuruza muri Chicago kuva hano ugera Chicago n'ahantu kure cyane ariko kure cyane nk'uko bava i Kigali ukajya nko muri Nigeria so ariko we yashaka kujya zitunganyiriza hano akazigiye none akazishyira kuri gari ya moshi kazijyana muri Chicago ubwo rero ni gutyo akagi kagenda kaguka bagenda bashyiramo ibintu bitandukanye aho yaratuye inzu yaratuyemo De Morris ibyo nkubyane mu mujyi kimwe 1800 n'ibintu bya kera aho yatuye ngo bahahinduye nize imwitirirwa iba yitwa Chateau De Morris ya nayo iri hano inyuma ninyigeraho nkabishobora ndayibereka yes ni Medora niho turi kumwe ndacyari Alex Dimba nshaka tuganire turebe tumenye utuntu twinshi dutandukanye ibi ngibi by'umwihariko bitegurira abantu bakunda history bakunda geography abantu bakunda kwigira ku bintu ibyo bikagenda bakaba byakunda n'ahandi bakaba babikora iwacu mu bintu bicyatse aho tuye so ari iwa rinde